Mani musubize mama barahabahaye. Oya bambarize witonze. Sibye? Bambarize witonze rwose. Eh. Bahamuha ba barahabahaye. Eh. Bamaze wibuta cyane. Cyagera ka musubize katoya. Eh. Aha anga ntabo baduhaye. Icyerekezo TV Ruzi cyukumbuye kandi zinogeye amatwi. Yes, welcome again to the next video. Nabwiye ko ibintu bimeze neza. Mwaka hari ibintu byinshi cyane bidasanzwe byo gukora kandi ibiganiro bimeze neza. Entertainment show busy ndetse n'ibintu bimeze neza. Ese mu zomte mu kwiwe kandi na esprit ya vie vintu vingi kabisa n'ibitandukanye abantu nyine bagenda batuganiza batereza experience de vie. Are you ready for hosting this one? Tugiye kamera zacu. Kugira ngo intuzi ushobore kugenda niba uburyohe byose byose bikore for ubwacu ndetse tukakora ku byawe none byose tubikore ku bwawe kandi subscribe like share ndetse na comment welcome na for video ndagwere zikaza imbere ya kamera zacu amatsiko yamwishe cyane cyane nako bitoroshye cyane ikaze imbere ya kamera duhuza niyende ese ni nde uri gutuma abantu baseka cyane ushobora kuba ngaha nyine ari we muntu bataramira bya tari nahageze tuganira arambwira ngo ok ikaze kuri kamera zacu urakoze nyegere rwose tuganire sibyo nabonye uzi kuganira cyane bya tari Sibyo se. Abantu uri kubabona hariya barabadukurike. Urimo urababona neza cyane. Kiko magamba bose. Ya bose ntabwo ari umuntu mukuru ngo buri kivuga. Eh. Mukanya wari wicimye byaza. Narundi ndeshimye. Ndubundi meze neza. Ndeshimye umva. Ndeshimye rwose no kubona amakuru mu gace kacu. Iki cyongera kirashimishije. Niko na makuru mu gace kacu. Hagarara neza urebana ni kamera. Twaye gatwumva ngo mwagiye ahandi. Umva rwose twishimye no kubona abanyamakuru. Eh. Ariko ubu nuko batubabonye biradushimishije cyane. Birabashimishije. Urabona ko twese twishimye. Mumeze neza cyane. Tumeze neza. Bizanga ndavuga ngo ndije umugore w'umusirimu angahe muri oya ntabwo ndi umusirimu ndusanzwe nk'abandi bose hari ababyemeje ko wavuye i Kigali barabeshya babivuze ati rwose uyu nguyu yavuye i Kigali yego kuko se Kigali wawuvuye i Kigali agashira umwaka wicaye mu cyaro ukava ko uvuye i Kigali koko reka reka ubu se nawe wavuga ko wicaye mu cyaro ndi mu cyaro ndi umunyacyaro ariko umusirimu oya ntabwo ndi umusirimu ntabwo uri umusirimu kuko burya niyo wabona dutya ukamenya kwiyitaho bakwita umunyamusirimu kandi ukaba umusirimu ubuze kwiyitaho wiyitaho gute ugomba kubona ayo 500 cyangwa icyo gihumbi ukamenya kugura isabune ukoga kamesa wakogasubira bakabona ngo nyine ukoresha make ukamenya no kugura isabune akumva kuri umusirimu kandi ntabwo usirimu bwawe hari ikindi narabimbi ariko ngo urugo rumeze neza ngo buriya nawe umva ntacyo nashinja imana se simbwirwa cyangwa umburate n'abana banjye bariga mbona rero ntacyo nashinja imana ubwo icyo gihe ariko byose byose biba bikomotse umugabo nyine wemera agahaguruka hariya n'abana banjye ubu ngubu yahagurutse se kandi abandi iyo agiye aho ngariho basigara bahangaye ntabwo nahangayika ko bagiye guhaha mumbona icyo ndya n'abana banjye tutazira
Icyo cyo nyine kikaba ari cyo kituma wica. Yo nyine. Bugaragenda nyine nkanye nasigara ashaka ibyatsi amatungo yarya. Mhm. Mbese tugahuriza hamwe nta kibazo. Ariko urugo nitsawa cyo. Tukabona ubuzima buragenda. Urugo nitsawa kabisa. Nta kibazo cyo. Nibyo wabihamwe kabihagarara hamwe. Bihamya rwose. Mhm. Ubukene dufite dushyira hamwe tugafatanya. Arimo gore tagari yana ifaza ngo rugo rugari cyo. Rwaryo. Rwaryo. Cyane yirimo rugo bumvikanye. Bawumva nta kiza nkabyo. Urugo n'urugo ruryo cyangwa n'umugabo. N'umugabo nyine ndabwira kugwe mwashyize hamwe. Umugabo yakubereye mwiza. Ubona uko ari rwo. Ariko niyo mwaheneranye igazo byavutse. Ubona bavuga ngo iyo mwageze. Iyo mwageze. Ibibazo byavutse mu rugo. Ari hasi hejuru nyine wumva urugo nta rugo rurimo ariko iyo murimo museka n'umugabo wumva ari ijuru murimo wumva rero urugo ari rwiza ibyo ngiye ariko nibyo mugikundana mutarashaka oya mutarashaka urumva n'ese ubu dufitanye abana bane siko mvuga ko ntacyo namushinja dufitanye abana bane iyo muba mutabafite se nyine byari birenze iyo mutayagira iyo mutabagira Yo tutabagira. Se tuba tukiri kumwe. Reka da. Umuganga wari imyaka 12 utarabyara se mukabana. Kubera iki? Reka. Akorera. Akwirukana agashaka kundi byara. Niba wakwiruka aracya be wamwiruka. Oya ni ukwiruka. Aramutse se ari wowe utabyara. Utabyara. Nyine arakwirukana ukagenda. Uramutse se ari wowe ubyara watabyara. Nyine nabwo nta burakujijisha ngo akwirukane. Kiretse mwagiye kwa muganga bakabasobanurira. Kwa baganga barasuzuma bakareba ikibazo mufite akababwira ufite ikibazo wari. Ariko nyine yasanze rwe mugore ufite ikibazo arakwirukana akishakira ubyara. Gusaba koroye mwiki. Ubwo si ubwo ngubwo ntiwagenda ubabaye. Genda bari kukagenda n'ese warwihambira utararwubatse. Yesu duko ko meze no mama meze neza cyane byatari ikinya hanga muri karitse baguhimba nde. Ya mazi nanjye ni Kamariza byata nta yandi bari. Hari mu muhimbara. Oya. Kubera iki? Nari ndi nayo. Kare umuntu atubwiye ngo niwe misi wino karitse. Barabeye yo ba misi ntubare impande zanjye. Kuko imana babikomoje ko ngo ari we upfumuye amata. Ego bisa ro bitune banuwo numureba se umwana ariko umwana ariko arapfumuye mese ariko arabikoze kera nkiri umukobwa bikabisaziyeho wabikuraho oya kubera iki tabikura oya ntabwo nakuri iryo kosa umukecuru ndumwise umukecuru mese se ndi umukecuru myaka afite inyemera kuba ashaje imyaka afite inyemera kuba ashaje kuri pe ako ntabwo ushaje ndashaje urashaje urashaje 35 umuntu abashaje aha ubu ndumvikira urubyiruko n'uko 35 ari urubyiruko oya ndashaje ntabwo njye n'ibyo tuzenga oya murabyemera kuko ari byo umuntu aramutse akwise umutekwa ubwo wowe umva byumvikana oya nta nicyo byantwara burya bakubashye nuko nyine muri iki gihe ntawe ugikunda icyubahiro ariko umuntu akwise umukecuru bakubashye n'uwese umwana nkubwira ngo ita umukecuru nka mutuka cyangwa mukubita naho kwise agakobwa ehe nta mukubita Ukora abashyize mu kigero cye kandi nta kikirimo. Eh. Baramusanze hano muri karitsiye kandi cyane yavuga ati mpamenyo yawe nagukunze wangu. Eh, uko mana mukecuru se? Ubwira kubera ko abona ndi umubyeyi ukuze ubatse urugo ntabwo yatuka kubimbwira. Ariko ntabwo bigaragara. Eh, koko. Iragaragara pe. Ibanga ni irihe? Ibanga nkoresha se? Nabanga nari. Habanga tani. Nariyo pe ni bisanzwe. Ese ko mbona abantu batishimiye ikiganiro turi kugira. Wabasekeje, wababwiye ukabasetsa bakayi. Sinzi mpamvu batari kwishima kandi rwose. Cyangwa ugira ikintu babaze. Aha, niba bashatse bakwishima. Oya, gira ikintu babaze. Kuko kuba mwageze n'ahangaha birashimishije. Gira ikintu babaze. Ntabaza ngo ntabwo babishimiye kuba mwageze aho kandi batishimye. Turishima cyane kuko natwe turabakenera. Nta udafite icyo yababwira ahangaha. Kwishima rero barishima. Harimo n'abagabo batandukanye ariko angana nyine bose barabaganiriza ko barabaganiriza pe aba bantu bose abangana umwarimu ukina mu rwego rw'icyo nzi yatwumva ngo mwagiye ahandi impande n'impande bikatubabaza ubwo bwa mbere tubabonye naha rero nta wabura icyo ababwira aba bantu bari ahangaha sibyo ngiye kubaza ikintu batubarize batubarize ngo ahangaha muhaba barahabahaye ngo nimusubize mwamuhaba barahabahaye oya bambarize witonze sibyo bambarize witonze rwose bahamuhaba barahabahaye bamaze wihuta cyane aha ahangaha ntabwo baduhaye
Kandi muvamwishimye muzagaruke.